Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si Yesu ashimwe abari mu rusengero ndabasuhuje hanyuma n'abazumva ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu Amen. Imana ibahe imigisha kandi abafite ibyifuzo Imana ibabere igisubizo ndasabiye abarwayi ngo Imana ibakize mu izina rya Yesu Mwami Yesu tugushimiye duhaye amahirwe yo kumva ijambo ryawe ngwino uvuge ryeme igikoresho cyawe gusa kandi ijambo ryawe rigere ku mitima y'abantu rigire icyo rihindura bose barushaho kukumenya no kugukunda no kukubaha mu izina rya Yesu Amen. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana ni umurongo umwe gusa tubona muri Petero wa mbere igice cya kane umurongo wa cumi na kabiri gusa haravuga ngo bakundwa mwe gutangazwa n'ikome yo kubagerageza riri hagati yanyu ngo mumere nk'abagushije ishyano mu gifaransa baravuga ngo bien aimé ne soyez pas surpris comme d'une chose étrange qui vous arrive de la fournaise qui est au milieu de vous pour vous éprouver ni jambo rigufi cyane bakundwa mwe gutangazwa na impamvu bivuze mu gifaransa gatoya nuko mu kinyarwanda hari uko numva iyo umuntu atabisobanukirwa cyane icyo bashaka kuvuga ngo ne soyez pas surpris ngo mbese ntimugiraho ntimutungurwe ngo mwumve ikintu kidasanzwe cy'inzaduka kibaguririye kibagezeho bakundwa mwe gutangazwa n'ikome ryo kubagerageza riri hagati yanyu ngo mumere nk'abagushije ishyano ubundi umuco wa kinyarwanda burya ndi kubwira abanyarwanda cyane ndakurusha abandi kuko nabo bacyumva ikinyarwanda nyine kurusha abandi ubwo tugira umuco wo kwiyumanganya kutishyira hanze kwihesha agaciro mbese ugasanga hari igihe mu by'ukuri uwo muco ntabwo ari mubi ni umuco mwiza wo kugerageza gukomera no mu bikomeye kugerageza kuba umuntu utanyeganyijwe kandi wanyeganyijwe ukagerageza kuba mu bibazo nk'utabirimo ahubwo rwose mbese umuntu akubonye akabona isura ufite ntawe buriye n'ibiri gucamo ahubwo icyo kintu ni ikintu cyiza hano rero barimo kubivuga noneho mu buryo bw'ijambo ry'Imana ngo bakundwa niba surprise mwitangazwa n'uko mugeragejwe nubwo ngo umukristo ntakwiye kuba umuntu utangazwa n'uko ahuye n'ikigeragezo ntakwiye kuba umuntu utazi uwo ari we kuba umukristo ubundi ni ugufata ibihe mu ntambara ni ukuba ku rugamba ni uguhangana n'ibigeragezo ni uguhangana na satani n'umubi ni uguhangana n'ibishaka kutuza gukizwa n'ibishaka kuduca intege mu gakiza twagezemo ni uguhangana n'ibishaka kutuza gukora umurimo w'imana ni uguhangana kandi bya buri gihe Petero yandika aya magambo yashatse ko abakirisito baba abantu bahora biteguye burya impamvu umuntu atungurwa cyangwa atangazwa n'uko bigenze ni uko asa nk'aho atunguwe ndibwira ko ntabwo ndi umusirikare yewe ariko ntabwo umusirikare yaba surprise ntabwo umusirikare yaba surprise yuvuze urusasu uruvuze kuko mu bintu nyine umusirikare agomba kuba azi ko bibaho ni urusasu kuko ruvuga ntabwo ari umuntu wari witeguye gupfa wese ibyo nshaka kuvuga ariko isasu rivuze ku musirikare ntabwo itangazo kiba kibaye
kuko no munyitozo babamo kenshi ndiba ko bayarasa ubwo umukristo nakwe ku umuntu umeze nk'umusirikare ubize sasa urivuze kandi ariko azi ko ari mu mirwano n'ubundi ntabwo umusirikare mu mirwano yavuga ikintu cyose ni kimeze nk'urusasa kuko iyo sasa ugomba kuvuga ari mu mirwano ari muri shando bataye ari ahantu bagomba kurwana kandi umusirikare nawe afite imbunda n'amasasu ubwo niba agendana amasasu akaba agendana imbunda ntabwo urusasa ukwiye guturika ikintu ni igiki turitse mubyo ni ibiki n'ubizi ntabwo yarangaje uyu musirikare iyo ngiyo ubwo umukristo nawe ni umuntu udakwiye kubona agerageje ku isi ntibikibaye kandi nyine mbo bamwe bavuga ngo bigerageze n'ibyo kurya byacu mbo ntabwo navuga ngo tubyifuze ngo tubirye kuko yenda tubihamagare tubishakishe oya ariko umukristo akwiye kuba umuntu ubona n'ikigeragezo akavuga ati oke kiraje ubwo ngiye guhangana nacyo sasa ariko ntabwo umuntu se kuko ndageragejwe bidashobora ko bageragezwa rwose umuntu umukristo wese ashobora kugeragezwa uriya Pawulo yashatse ko abakristo baba abantu bakuze mu myumvire baba abantu bisobanukiwe baba abantu bazi ibyo binjiyemo baba abantu bazi ubuzima bwabo ni buzima ki ubuzima bw'umukristo ni urugamba ubuzima bw'umukristo ni intambara ni uguhatana ni uguhangana umukristo akwiye kuba umuntu ukamiritse simvuga ngo agomba kuba umuntu ngo wishimire ibigeragezo oya ariko ni cyiza azavuga uti oke ni cyiza ko niyemeje kuba muri Yesu ubwo kije rero ntabwo uva kuri Yesu n'ubundi ntabwo umuvaho umuntu uko ngeragejwe tugomba kuba abantu bakamiritse mu myumvire dukwiye kuba abantu bakangutse umukristo akwiye kuba nk'umusirikare uri ku rugamba ntabwo umukristo akwiye kuba umuntu umeze nk'umwana mu bintu yinjiye mu ya ntabwo turi mu bintu by'ubwana ibi bintu ni ibintu bikomeye cyane gukizwa ni intambara gukizwa ni uguhora witeguye ko warwana kandi ibigeragezo bishobora kuza bidasa ni ukuvuga ngo mbese ntidukwiye gutungurwa biza bidasa biza bitafite imbaraga zingana biza bishaririye ariko Petero aravuga ngo ntimugatungurwe kandi ntimugatangazwe n'ikome ryo kubagerageza riri hagati yanyu ngo mumere nk'abagushije ishyano ntabwo rero muba mugushije ishyano bene data kuba wageragejwe ntabwo ugushije ishyano nange kuvuga ngo ni ibisanzwe tugomba kuba abantu biteguye nyine guhangana n'ibigeragezo kuko bigomba kuza satani ashaka ko buri gihe tudatekana iyo ushatse gutekana satani akubita nk'ikintu icyo kintu yakubisemo n'ikigeragezo ni ukwiye gutungurwa ngo ibi ngibi bimbayeho nyine birabaye nyine shika mu rwane b'umugabo nyamugabo abakristo bakwiye kuba abagabo nyabagabo bo guhangana nta by'amasantima no gutera impuhwe mu bukristo no kurwana ntuzitware nk'umuntu w'umutesi mu kristo ntabwo ari uguteta muri Yesu turateta tukishima tugashima imana tuzajya mu ijuru kuko nibyo tukananezerwa rwose hari igihe kuko tunezerwa nibyo ariko ntihaza n'ibikugerageza nta miteto nta mishinyiko ni ukurwana ni ukurwana n'ibigeragezo kandi tukabitsinda mu izina rya Yesu kuko ntabwo muri mwenyine ntabwo muri mwenyine mu bigeragezo ngo ndetse ngo hamwe n'ibagerageza ngo imana iducira akanzu ni ukuvuga ngo nubona ikigeragezo kije uzamenye ngo buriya byanze bikunze hari akanzu imana yateganije ukaba uri kugeragezwa ariko imana ifite ukuntu hari akantu k'akanzu yateguye urumva ingero ni nyinshi ariko icyo nshaka kubabwira uyu munsi ni uko Petero yongeye kutwibutsa ngo bakundwa mwe gutangazwa n'ikome ryo kubagerageza riri hagati yanyu ngo mumere nk'abagushije ishyano ubwo harimo ibintu bibiri kudatangazwa kutaba surprise kutabona ko ibintu bibaye ari ibintu bidasanzwe birakomeye koko ariko ku mukristo ntabwo ari ibintu bisanzwe kuko tugomba kuba abantu twiteguye kurwana igihe cyose kuko umwanzi ntiyicaye
ntashaka ko tubaho dutuje dutekanye igihe cyose agenda ashaka uburyo atuderanja asa nk'utunyeganyeza ariko dushikame twe gutungurwa no kumva ko tugushije ishyano ku ibintu tubayeho hari ibintu bidakwiye kutubaho oya mu Kristo bwacu harimo umunyenga harimo umunezero harimo imigisha harimo ibyiza byinshi ariko no kugeragezwa birateganijwe ubwo ntumukabe surprise nimubona mugeragejwe ntumukanye mutangazwa nuko mugeragejwe ahubwo mwabagabo nyabagabo mwe kuva ko mugushishyano kuko ibintu babayeho mbese ko kuki bitabaye kuri kanaka kunese kuki giye ari Imana yemeye ko kuki giye Imana yemeye ko giye bizaho nese kuko ni giye wowe nibi ngibi ubone giye koko ni wowe nyine ariko komera ntabwo gushishyano komera rwose ntutangazwe n'ibyo bibaye kandi ntabwo uri wegine Yesu ari hafi yawe kugira ngo agutabare mu bigeragezo kandi uzabicamo utsinde ukomeze urugendo uzagire no mu ijuru mu izina rya Yesu. Mwami Yesu tugushimiye ijambo ryawe. Ni ijambo twibukije yuko tudakwiye kuvuga ko tugushije ishyano igihe tugeragejwe cyangwa se ngo bidutangaze ubwo tugeragejwe ahubwo tuba abantu biteguye guhangana n'ibigeragezo kandi tuzatsinda mu izina rya Yesu niko byambaje. Amen. Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu. Amen. Yesu niwe shuti yacu ni utwikoreye.